Amahoro y'Imana kuri wese mu gukurikira Kigali News ndagusuje kandi ngo ikaze muri amakuru mbona uko mwanya wo kwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira shakiro ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi akizweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Rubavu aho ngiye kumvikana amakuru mabi cyane ku bagabo bashatse gusagarira ndetse bagashaka no guhohotera umukuru w'umurenge no kuvuga gitifu w'umurenge. Kuri ubu ngubu ayo makuru mashyashya yongeye kubatangazwaho akaba yongeye gutuma benshi mu baturage babishima, nubwo kuri ubu ngubu aho bari barigeze ibyigomeke basaga nk'aho bari bafite ubutegetsi mu biganza byabo. Mbese aya makuru mashyashya aje kumvikana ku bashatse kwigaragambya bagashaka guhohotera umuyobozi w'umurenge ari bande? Mbese kuri ubu ngubu ayo makuru yaba yaje gutangazwa nande? Mbese n'icyo bagiye batandukanye batangaje nyuma y'uko benshi bashatse kugaragaza imbaraga z'umurengera bikaza kurangira bisanze mu kangaratete? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byose bikaba bikubye twaguteguriye uyu munsi. Gumana natwe ariko bikwiye no kubitera inkunga uribanditse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi nihaza n'akazugero kandiho urabemeje kuzahura natwe kandi kuzahura mbere mu biganiro ndetse n'amahoro turimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzi ngo iby'aya makuru ngiye kumvikana mu karere ka Rubavu. Ngiye kuba ikaze kuri mwese mu demo twako mudukurikiye, ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko y'amakuru yizewe kandi akizweho hano mu Rwanda. Hashize iminsi mike cyane mu karere ka Rubavu abagabo bashatse gufata umukuru w'umurenge kuvuga umunyamabanga nshinga w'ibikorwa w'umurenge. Abo bagabo bari batuyemo bashaka kumukubita ndetse baramutwa ku buryo bukomeye cyane, bafata ibitiyo bashaka kubimwasa ndetse abandi bafata imipanga bashaka kuyimukubita. Gusa nyuma y'uko byose bimenyekanye, inzego z'ubuyobozi zikaba zayakoze iperereza zirahaguruka zirahagarara, none ababikoze bakabaje kwisanga mu kangaratete. Kuri ubu umuyobozi w'akarere ka Rubavu Murindwa Prosperi akavuze ko abaturage babiri b'uwo murenge wa Nyakiriba kuri ubu bamaze gutabwa muri yombi, bakaba bari gukurikiranwaho biturutse gusagarira umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge wa Nyakiriba. Abo baturage kandi basagariye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba Uwimana Vedasti ubwo yari amaze gusenya inzu y'umuturage bivugwa ko yari yubatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko, maze akaza guhabwa itegeko ry'uko iyo nzu igomba kuba yakurwaho igasenywa, nawe akabishyira mu bikorwa. Abo baturage bakaba barashatse kumukubita kubw'uburakari ndetse n'umujinya ndengakamere, none kuri ubu bikaba byaje kubakoraho. Mu mashusho yagiye acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Uwimana Vedasti ari gusenya inzu y'umuturage, nyuma abaturage bakamwuka inabi ndetse abandi bagashaka no kuba bamukubita. Aho bamanitse ibibando bashaka kuba bamukubita aza gukizwa n'uko yaje yitwaje imodoka, ubundi arabahunga ayijyamo ayikubita ikibatsi ahita azamuka. Muri abo baturage kandi hakaba harimo n'abakoresheje amagambo mabi cyane arimo ibitutsi byuje uburakari. Ibi bikaba byaratumye inzego z'ubuyobozi zibona n'izicara ngo zirebere, ahubwo zihaguruka zirahagarara zishaka icyo gukora, none kuri ubu bakaba baje kwisanga mu kangaratete. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu kandi Murindwa Prosper akaba yatangaje itangazamakuru ko nyuma yo kubona amakuru baticaye ngo batimaze, ahubwo kufatanye n'izindi nzego batangiye gukurikirana ababigizemo uruhare bose. Amagambo ye akaba agize ati "Icyemezo cyo gukuraho inyubako ni wo murongo twari twatanze. Nanjye nabonye ayo mashusho y'uko abaturage bashatse kwigumura, ariko dusaba ikosa ryarabaye ari uko uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yagiye atateguje izindi nzego kugira ngo zimufashemo, n'iryo kosa ryonyine ryabayeho, ariko abaturage ntibagombaga kwitwara gutyo." Murindwa Prosper kandi akagaragaje ko hari abaturage batangiye gukurikiranwa kubera iyo myitwarire idakwiye, ndetse baje kugaragaza imyitwarire idahwitse. Kuri ubu ngubu aba mbere bamaze kuba batabwa muri yombi. Magambo ye akomeza ati "Hari abari gukurikiranwa kuko ntabwo biriya twabibona ngo bihagarukireho ngaho ngo twicare timaze, ababigizemo uruhare bose barimo gukurikiranwa, ndetse bamwe babonetse kuri ubu ngubu bafunzwe, ariko igikorwa cy'iperereza cyo kiracyakomeje."
yongeyeho kandi ati ntabwo aka kanya nzi abamaze gufatwa cyangwa se bataye muri yombi, gusa icyo nzi cyo aho merukira ejo nuko babiri bari bamaze gufatwa, ariko sinzi ngo wafashwe ninde, ariko uyu munsi nabwo nkaba naramenya uko bihagaze ndetse ndacyakomeza kubikurikirana. Nubwo ikibazo cyageze ahangaha byose biba bitakiri mu maboko yacu. Uyu muyobozi kandi akaboneyeho n'umwanya mwiza wo gusaba abandi bayobozi bo mu nzego z'ibanze gushyira imbaraga mu kugenzura ndetse no kunyoshishikariza abaturage kujya bubaka ahantu hari mu gishushanyo mbonera cyangwa se ahantu hemewe muri aka karere ka Rubavu, ndetse bakubahiriza amategeko agenga imyubakire. Yasabye abaturage b'akarere ka Rubavu muri rusange kwitwararika no kubaka bikurikije amabwiriza, birinda guca mu nzira za bugufi kuko ibihombo bitazabura kubagarukaho isaha ku isaha mu gihe bazaba bagerageje kuba bakora ibidakwiye cyangwa se ibidahwitse. Ibi kandi si ubwa mbere byabyumvikanye hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, ariko akaba ari gake bikunze kumvikana mu karere ka Rubavu. Ibi bikaba bikunze kumvikana mu mujyi wa Kigali, aho abaturage bashaka ko basagarira abo mu nzego z'ubuyobozi bakabakubita nyuma yo kubatse mu tujagari, none nabwo bikaba byumvikanye mu karere ka Rubavu. Nyuma y'uko kandi byose bibaye, abagiye batandukanye bakaba bafashe ingamba, ndetse hirya no hino benshi bakaba bavuze ko bagiye kujya banza kwaka ibyangombwa kandi bakubaka bikurikije amategeko kugira ngo babikomberamo inzu zabo zibe zasenywa kandi ziba zabatwaye amafaranga bazizamura, bityo ko batakomeza kwihanganira iki gihombo. Hirya no hino kandi mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane mu mijyi yunganira na Kigali ndetse no mu mujyi wa Kigali, hakaba hari ibishushanyo mbonera akarere kaba kagenderaho, haba hari ahantu h'imiturire, ahantu bagomba kubaka aho ubuhinzi n'ubworozi cyangwa se ibindi, bityo abaturage bakaba bagomba kubanza kubaza niba aho hantu hari mu miturire cyangwa se ubuhinzi, bityo bakabona kuba bazamura ibikorwa byabo cyangwa se inyubako kugira ngo hirindwe uwagwa mu gihombo kubw'impamvu zo kutamenya ayo makuru cyangwa se ikindi kibazo. Ibi kandi bikaba bibaye bije bikurikirana ibyongeye kumvikana mu mujyi wa Kigali mu minsi yashize, aho abayobozi bo bashatse kuba barya ruswa maze bagejeje gutanga amakuru y'uko barimo kubakisha mu tujagari, bikaza kurangira akubiswa akagirwa intere kuri ubu ngubu nabwo umuyobozi akaba yashatse gukubitwa, ariko Imana ikaza gukinga akaboko. Ni mu gihe kandi ngo iperereza rigikomeje ku bandi bantu bagerageje kuba bakora cyangwa se bashaka kwigaragambya ngo bagaragaze kwigumura cyangwa se imbaraga z'umurengera, maze kuri ubu bamwe mu bagiye batandukanye bakaba baje gukorwaho cyangwa se bikaba byaje kuba byabakoraho bikaza kurajya n'ubundi benshi bisaze mu kangarateta. Ni kenshi cyane inzego zigiye zitandukanye, inzego zibanze cyane cyane izumvikana shikariza abaturage kujya bubaka ahantu hakwiye kubakwa, ni ukuvuga mu bishushanyo mbonera ahagenewe kubakwa, rimwe na rimwe ugasanga hari abikorera rwihishwa cyangwa se bagashaka guca muri humye inzego z'ibanze ndetse n'inzego zigiye zitandukanye za Leta, gusa rimwe na rimwe bavumba usanga bisanze mu kangaratete. Ni inanga kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira, shakira ukumbi ry'amakuru y'isi kandi agezweho hano mu Rwanda.